don't want peace. I want problems always. Itangazo, itangazo! Uyu munsi ni umuganda rusange, umuntu utari bwahaboneke ntibamwisangira mu rugo. Itangazo, itangazo, itangazo! N'abayobozi baba bahari, umuntu utari bwitabire aracibwa amande. Abantu bakora umuganda barimo barahanindira pe. Urakoze cyane. Mve uriya mutekano sha, urimo uraninza kandi wanze kunzanira abantu bari hano. Nkubwire niko se sha, abo bantu kuki utababwira ngo baze ngo bagere hano dukore umuganda vuba vuba? Uri kubona biri bugende gute? Abo baturage? Eh. Rero Kankwanzi yambwiye ko afite impamvu we ntari buze, kandi urabizi ni nk'ubu ufite ibikoresho. Kankwanzi ibyo nawe turamwigaho. Tugomba kumwigaho kuko nta kuntu umuntu yatubikira ibikoresho by'umuganda ngo narangiza avuge ibintu byo gushaka gusiba. Ehe. Noneho genda unshakire abantu nyine b'umutekano beza beza nyine, urabakuriye nyine, ushake nk'abanyerondo mujye kuzana abantu mu ngo baze bakora umuganda kuko batinze. Uraza rero uranga mumuzane mumuteruye. Uratonana turamushyira kuri burankashya kambare. Eh. Karamu mugabo. Komera wa mugabo we. Ngewe rero uko umbona urumva nitwa Nshinwa. Nanjye nitwa Etiye. Eh, wambonye? Yes. Eh, uramuganda ukaba uri kuwubona ute? Ako se bavuze ko bari bubace amande utari bwitabire. Ahubwo ngewe muyobozi arantumye, arambwira ati ngewe ngende Uzane ndebe abaturage, uranga namuzana kuri burankari. Nanjye ndagufasha ubundi ni nanjye niho nari. Ubundi umuganda dufite agaciro muri rusange twese. Eh, Eh, erega imbaraga z'abaturage nizo zubaka biriya bikorwa ugenda ubona. Bino bikorwa byose ubona bimwe Umuntu bigacirwa no mu misoro. Akagenda yubaka n'imihanda byose. None ubu ngubu uzabwira leta ngo inzira yanjye yapfuye kandi nawe ufite amaboko? Ntabwo, ahubwo reka nkomeze njye gushaka abo bantu. Ariko nanjye nagufasha. Ntari twagenda. Bwigenda. Niko muteka. Yego, nari mvuye gushaka umutekano wo mu isibo Ubu ya Mukamana, ubu twari duciye hano nyine tugiye kubazana abantu ngo bakore umuganda. Ni akazi kanyu pe. Ni akazi kanyu. Ubu ngubu nibwo tugiye kubazana. Ahubwo rero mudugudu urumva Yehe. agahimbaza musyi baguha ubundi ujya uduhaho. Yego. Umurisha nibwo n'ubundi hari amafaranga aba yasagutse kuri ba basore batanga amafaranga ngo wenda amafaranga y'irondo umutekano, ubwo ngubwo irondo n'umutekano ni bimwe n'ubundi rero nzajya ngenda mbapfunyuriraho gutyo gutyo nyine. Rero muyobozi, ibyo bintu si tubyumvikanye, ejo bundi nzakubona hari icyo bitwaye. Mugende mucakire abantu mubanzanire bakore umuganda. Abo bantu ngewe ntabwo ari bo senga, urumva ngiye Twebwe tugiye kubakuzanira kubakusanya iminota tubaza. 5 yonyine ndaba mbazanye. Urabananira umuzane mumuteruye. Oya, nge ndanamucurira. Abagore, abakecuru, abasaza, abana. Turamushyira no kuri Oya, humura humura, ntukivuga ndamuzana. N'inzara mfite. Tuhita tuyiterura ariko. Turayiterura. Bitinza na muyobozi karagahimbaza musya bari kunyamagiye rwose. Uriya uriya mukobwa, reka tujye ku ruhande rwo hepfo. Ariko wumva shenda buhora, ariko aya ngo bazadushimute, baza bagushimusa ubu se ubona hazakora aba ubu ngewe ugira ubwoba mwa ngewe ibiryo ntabwo ari byo senga. Tugende tubiterure sha. Ngewe iki gipangu ngewe ntabwo kijagashegashega mama abantu. Sibyo nakubwiraga, barahari. Uru rubyiruko rwose rwicaye ahangaha, kuki mutagiye mu muganda kandi wabaye? Ndagiye mu muganda. Nta muganda wabaye se nawe ushinzwe gahunda za leta? Natwe twumvishe hari umuganda se wabaye? Aba bantu barabahana. Ariko urambwira ko utajya mu muganda, umuhanda uri kugendamo ni isi wawukoze. Ariko nta Akagari muganda ujya wabaye. gusabaho serivisi uzarinde wakora. Amashuri se abana babo bigaho? Ariko nta muganda twigeze twumva, nta n'umuganda wabaye. Umuganda wabaye njye. Umuganda wabaye. Njye niwanga no Ninde kujya wahwiteze? niwanga no kujyayo. Ninde wahwiteze? Icyo yahituye. Nsanze Imana wowe uranga kujya mu muganda sha, igihugu ni Yanga kujya mu icyaswa. muganda. Ariko Uzi ko nta na perezida muganda ajya mu wabaye. muganda, eh? Uzi ko nta muganda twigeze nta Umuganda wabaye. Mwari muri hehe? Kandi Nta njyewe muhwiteze azi kuvuga. Muhurunjukeyo tujye gukora umuganda, hari ikindi ngiye mpfa nawe. Nitwanga kujyayo. Njya kutera nkuteruye urankari ishinzwe. Nibanga kujyayo. Yewe. Muduterura tukagenda tukicara. Mwana simwaze kujya mu muganda. Nitwanga kujyayo muradutwara. Umwe muri aba ndamuterura mubikoreye. Ubu se muri aba ninde wacu? Mere kuri iki sha. Urabona ukuntu uba utumye umuntu yayura kandi hejuru yanyu Ntawe. Bifa neza. Ndashaka ije kurya. Ako buriya Thierry ashobora kungana akaryara. Babaha n'amafaranga se? Cye buriya urumva. Babaha n'amafaranga. Ntaho ngiye mburana nawe uvuga niba umuhanda ari iswa uwuko. Ariko ni kujyana. Sharuka amanywa tugende we. Ubu ngenda kujyana nkuteruye ka nuko buriya musanze ntari ibi yewe uranze shenuka amanywa vuba. Yewe ntaho mburana nawe. Niba ikibanza iwanyu bubatsemo cyerekanira ibyangombwa. Oya. Baracyuba. Atacyubaka. Barabeshyira ubusa uyu munsi muganda ntawe vuba. Nawe turajyana mu kiraro. Mu kiraro. Ugenda ariho ujya kurara. Hello guys, ndabasuhuje, banyita Butwi. Ku bantu mutari munzi, mwandeba ku macano menshi agiye atandukanye nka Smart Comedy Umucyo cyangwa Gasaya Comedy n'izindi zose zigiye zitandukanye nka Isanamitima Series. Turabakunda cyane. Icyo usabwa nagira ngo umfashe ni ugukora subscribe, ugakora ukazogera kugira ngo ujye uhora utubona buri kanya, ukore comment, utange ama share menshi cyane ku hantu henshi hagiye hatandukanye. Hari videwo nyinshi dushaka kujya tubahereza, nk'amafilimi nyarwanda, comedy zisanzwe, sinema n'ibindi n'ibindi. Mbafitiye abanyempano batandukanye nka Butwi, hagakurikiraho Gasaya, hagakurikiraho Kibwa n'abandi benshi muzagenda mubabona. Murakoze, ciao ciao.